ndavuze Jya kure mwambwa. uvuga gute mana we imbwa Koko. Ubu koko nta soni mugira. Abantu bangana namwe. Muze nawe. Amafaranga yanjye sha wahorosha Amaki. kuntu se yabaga ari no kushuka. Nagushutse ngo iki? Umuntu w'umugabo aramushuka. Yesu se yanyeretse ububuno bwe shahamana we. Ariko mana yanjye najana reka kugira ngo abantu bambyuke muri gitondo ukungoma yigiwe. Nagira ngo neze ku mayinite. Ariko amayinite seri yari hano mu mugongo. Iyo uza mu kinyabupfura mwaramutse boss kuko nyine warushaka amayinite mwaramutse boss wantiza amayinite rega rikoti riramenze urukurikura rukiye nawe. Nyine mutawe twakoceje. Nako mwatusha amayinite. Amayinite rero telefone nayisize mu rugo. Yari amayinite y'ukwezi. Ariko nayisize mu rugo. Y'ukwezi. Yari nayisize mu rugo. None si reka ngwaze. Ko ndi kubona iyi karite nayikozimo uruhano hafi. Sha nyine nago ndo hano hafi. Dore no iyo ruguru nuko hari umuntu wadangiye akazi hano hepfo gusa nayobye amafaranga nayo mfite umumotari arambi mu kiyose namuhaye ntiyahanangeza. Ndumva ari ibibazo pe. Akazi. Akazi. Rero amayinite yo ntayo mfite pe. Nta mayinite mfite. Yego. Ntayo pe. Shani ibibazo nyine. Nose nagwandusha ku mafaranga wenda ko akuntu twazahura nyafite nkafasha. Mafaranga. Mafaranga si shaho. Rero mukobwa we nta kuntu nakugirira kuko amafaranga nayo mfite ngiye kwaguru ibitero by'ingurube hararuguru kuko nanjye hari utwo nkuraho nkaturya. Amafaranga none urayafite. Umva none si reka nkubaze kuba mfite amafaranga ni ngombwa ngumfateho wa mukobwa we. Amafaranga nyine banye mu bwiza. Amafaranga. Ese wandebye nkakubwira. Yindi kukureba. None se urayama cyangwa ntabwo amafaranga. None se ubw'ingurube zanjye zaburara nambi nkaburara. N'ubundi do nzajya nkora mu ikaritsiye nyine ubwo wamana namba yawe nkazayaguha nyine. Nimero ndayikwandikira ese Imana yanjye. Oya mfite phone nta kibazo comment yanjye. Ngazandike. None se nzakwishyura amafaranga utanga. Zandike uramamagara. Nako. Izandike zeru. Manzuma amafaranga nyine nandike nimero zawe. Amafaranga. Sibyo. Amafaranga. Usingurwe zanjye nizibura. Sayihanga. Amfite magana 500 ngiye kugura uduteri ngampamaga imijana. N'amafaranga mfite. Imijana ntacyo. Asubwo nakubwe ndo nabyo na kimwe nsigara. Ariko nacyandika nimero zanjye. Zandike. Data irina zeru tuna tangiye gutuma mvugishwa 07 07 07 03 8 waranije 8 10 Seko zarenze. None se nawe kuri gicucu ko ari wanditse utari ni 8 6 gatushiraho kabiri 8 6 isa ariko ugira yame Okay agira ngo witwa nitwa Muzehingagingaji muzindi Muzehingaji iyi namba ibaruye kuri nde ni Ngaji muzindi muzehe nyine ubwo nzajya nguhamagara tunyikande Ego kumamagara anza chimira na ariko cyaracura Shanza gusura Zasura ubwo ngiye kandi gendera ubwo nzaguha
Sheri kabisa nakwemeye bya dash Yego. Efo Nzakora n'ibirenze bakubwiye maze. bya dash aha hantu ariko naho ni hazima izi logic kabisa nahemeye kabisa ahantu ibintu byose maze nzi no kureba. ibintu byose ni sawa yadura amashuka y'umweru nkabo umuntu Waregamyemo. fo hano ntihabaho ni ukuri kw'Imana Kandi habayeho. byandenze ni ukuri kw'Imana none nawe ukuntu mbese ubyumve pe nanyuzwe bya danje ahubwo n'ubutaha tuzajye dora tuzana ni ukuri pe kuba wifite gusa niko bimeze tayari nanjye ibiceri ndi nabyo imbaraga urazifite fo nari ubwo nyine ndabona nyine burije ndabona ikirere gisa ukuntu reka nayo wagutegera akamoto se ntiwumva undi ni nkamwe manyeneye sha bitewe n'ukuntu wabinkoreye kabisa ukamutegera akamoto ni ukuri yego kabisa kandi urugendo rwiza turi kumwe Ndiko ndigumva amakuru kawe ongera kora ongera sha waryohewe mana we data we mana tuntu wari wambaye tora amashuka nk'umweru nagajyanyemo ndangije cyane siyarenze se cyane ahubwo kandi nawukoreye ibirenze oya ntago ari ibirenze gusa ahubwo birarenze cyane hari ngiye n'amashuka ikirenze n'ikindi birenze niwe mva se nyine ko nyine kanahe gutaha ariko shawe none si reka tuvuga ahantu hakomeye sha wininze ubwo icyo ukeneye si ukizi dufaranga ariko shawe karaga siteringi wari wambaye bagiye uratambuka agiye kuba n'umururu nyine ubwo ngirira ni imanukire shamana we sibyo ngirira nawe kandi icyo nyine nawe urakizi data we kanogende babere oya nyine ariko nubwo sibyo noneho izi ni ga 500 nta soni uri kumbwira 500 ngewe 500 none si reba ukuntu umugongo gwahise guhetama kubera gari amasaha gose twakoze reba 500 kandi noneho ariko reka nkwereka noneho reka nguhe 600 kundeba nabi nubwo 700 ajya sambwe ko gushira ingurube zawe zirangurube nagurishije ko ngiye kuja kuguramo umurimo ukumaze iki kuja ndahingamo ibiryo by'ingurube nawe uracyakeneye guhinga ahinga si usingiye ureba igihe cyose waba uri umpingamo
ubwo nge urumva wabwaye amafaranga wakagombye kuyanga ariko tuvugisha ko uzi ukuntu ndi gucuma nkajya kumva utuntu mu mutwe tukumwe ngo nyine gira nyine ubwo amafaranga ndayakeneye nawe urabyumva ubundi se nangahe 500 oya ayo bagurishije ingurube nagurishije ingurube zazindi 3 nini bampaye miliyoni n'igice ngurisha na byabe bwana byawe 3 ubu nsigara nyine nubwo urumva wiyangangahe eweho uva ku mirimo magana 7 yo gutega moto kandi ntacyo ndaga gushira kuri telefone yego ubwo urumva nyine uri bushiraho nkangahe tutaza gushwana dupfuye gusa ndaba naguhaye magana 7 ndashira cyatanu nagushira kandi kuri telefone ubwo yanaya mo nago kujibira ugeze hari turabona ndi umwana wo kujibira ntacyo uratega moto ubwo kuri fana ashangaye si nk'ubutsizo nk'ibihumbi 50 hari cyo bitwaye 50 gusa yabizo miliyoni zose ufite kavunga zona ndagushiraho n'ikindi gitano ongera ngora ngushiraho ikindi gitano ase kufite ubwoba warugiye gukora ikindi no misa kira 80 yabaye nchiza 30 God have mercy upon us. basi jana babe ijana ariko ndagukunda mirongo itandatu ijana mirongo itandatu ariko nanjye twumvikana aya ngiye kuguha ariko nawe wizire kuzaza kurutsura kuwa gatandatu nyine ubwo nzaza kugusura unyongerane ntacyo nanjye urare mu biringiti bagame bijyanyisha wumva ukuntu baga bimeze ese babe azitwutse oya uzi none nkura mugore wanjye nawe mfite kubera nyine twajyamaniraga mu biringiti bifite ibijyanye namuteraga indazi kaza zicurana niwe ubwo nge wewe nyene kugira ntaza gutera indi kazi icurana kandi uzandyamisha wamuryamisha harimo interi noneho nyine ubwo gahunda ni kuwa gatandatu nari sawa ubwo nyine kanahe Bye. ninde wapfuye ninde wapfuye ko ndi kubona ibintu hayi nk'umusaza yatse umugongo ari gukora amasuku uvuze habaye iki nagatebe ese uruntu n'urw'iki datawe umukubuzo hebere noneho se uyu munsi wabaye iki none datawe yagize araje indushye araje mwana we fasha araje aho nde nazo gukora amasuku cyangwa uri kwanduza aho ndebera ni ukuri kw'Imana araje mwana we indushye ahubwo niza amayinite mubaza inde niza amayinite inde niza amayinite niza amayinite inde nyine niko ndikusibaza niza amayinite muhamagare araje yambwega ari hafi inde niza amayinite iya amayinite ako nkiri induru ya amayinite mwana we fatu subundi ni nyandikiramo nimero n'indushye nyikiramo nimero araje ari hafi 3 8 vuga nimero zima yego 3 8 vuga nimero zima ezara nkwereke nzandike
Alo. Bravo. Mukomere. Inani kukushaka nyine usura kwibuka ko nakubwiye ngo se uzaze kunsura nyine cyangwa uri kumwe nimero zawe nandi kugira nyine ngo basi ubuho waza ubuho waza pe ubuho waza ubu waza rwose waza waza okay uri hafi iwacu banguka kanange banguka ndebera ariko kiriya gisha undebere gutiza abasaza nuko kirayijyanye sha papa nzanira phone wawe telefone yakiriye telefone akira amasuku sani ugiye kuza umva tugiye kujya abashitsi benshi batandukanye ababazungu ababashinwa ababirabura na perezida araza na perezida harimo ibiceri na perezida araza harimo ibiceri nigaragaza akira kuvuga ko amasuku gira vuba nanjye hayi nk'icyamamare umugongo nakubwira abazungu baraza abazungu reba none mfa umuntu ari guhumura harimo ibiparufe harimo ibiti byose mwiriwe abahano ibiparufe ibiti byose mwiriwe baraje uretse ngumya ego mukomere iminsi myinshi mukomere amashusho yaje gukora iki hano God have mercy upon us. amashangwe uri hano urahazi muraziranye sheri wawe ariko buretse ariko mukidumati we wakunduye yabikwibwiriye reba ariko ninafashe yabikwibwiriye sa ntaga wani nawe uramujyanye koko uyu nyine ni umwana n'uwanje nyine wasanga nyine yaramushabitse meze bite muraziranye ni sheri wanjye muze buretse uvuze ngo ni uyu niwe muzungu z'ubundi twiteguraga uyu ni umuzungu ni igitasi ni ikibasumba ni umwirabura ni umumararungu ni ubwiza ni ubuzanege byose biri kuri we gusa amafaranga nari negereje ari uyu amafaranga sheri wanjye nimuzanye hano uyu rero ni uyu uyu nde
uyu ni sheri wanje nanjye nareka n'uyu sheri wanje uyu ni wa sundi mwamenyanye mute ahubwo si mwe mwamenye nyite umuntu w'umusaza kwiruka uzengerera mu none si wahe akantu katajyana utubiri kari gukunda nk'uyu uyu ni uwanjye ni azansazura siwe nkakomora hose uyu nguyu aracyari uyu ni umwana atunga dukiranure ndakubwiye ngo dukiranure ntadukiranure mbwira iki nguyu ngo ni sheri wawe none ngiye nkabiki uyu akabiki ngiye nkabiki uyu ni iki cyawe uyu ni sheri wanjye none ngiye nkabiki cyo biranazwi n'amafaranga ngiye naguhaye ukambwira ngo uri sheri wawe papa wamuhaga amafaranga wamuhaga amafaranga tukarara tutariye yego nyine namuhaga amafaranga tukarara tutariye iriya nzara ya kiriya gihe sha iyo nyibutse nta mafaranga wajyanaga mu bana none wamukundiye iki wewe kuki cyane buraraga wewe ufite amafaranga nawe ukaja kuyaha imbeshu umwana asahaye imbeshu umwana asahaye umwana agira ute umwana kuki wamenyaga kuja kugura mundebe imbeshu nakubwiye ngiyi ni imbeshu nako wavuze ngiyi ni imbeshu wavuze ngiyi ni imbeshu nako wavuze ngiyi ni imbeshu reka ni imbeshu nako ndi imbeshu nje ndi imbeshu nje ndi imbeshu nje ndi imbeshu nako ndi imbeshu ngambwiza ukuri tubwiza ukuri neza amafaranga yanjye pesa ndungu mereza amafaranga yanjye nanjye mfite icyo naguhaga yemeraga ubuntu wampaga iki wampaga iki icyo wabonye nicyo naguhaye ikihe tambwira ko kiriya kintu kitagaragaraga nicyo wampaga sha ariko n'ukuntu sha najyaga gushaka manza ngatunga itoroshi mwanacyo njyewe urampereza iki waragize none watangaga iki wari uzi zirambaraga nzikuraga ntagiye kumanza kwivura njyewe ni iki ndi kukubwira amafaranga yacu turavuze ngo twebwe dushaka amafaranga yacu nanjye namuhaye amafaranga harakago sinagushizemo ngo uzane amafaranga iwanjye urame amafaranga yacu hano uri iwanjye uraducikana amafaranga yacu shamana yanjye reka fata aho uyareka njyewe urame amafaranga yanjye ntabwo byavamo nuko ntanazirika abarakasha uri kujahe amafaranga yacu uramereza amafaranga yanjye subundi muri uramereza amafaranga njye nari micuro cyo uramereza amafaranga yanjye ayo mafaranga ndakure mwambwa uvuza kuki mana we imbwa koko ubu koko nta soni mugira abantu bangana namwe muze nawe amafaranga yanjye sha wahoresha amaki kuntu se yabaga ari no kunshuka nagushutse ngo iki umuntu w'umugabo aramushuka njye si yanyeretse ububuno bwa shamana we ariko rata wanyiyongereza oya se kandi sha na amafaranga nshaka kandi urabizi ko ntango kiruka ase iyo menya nta nkoko ikirute nta nkoko iruka urumva ubwo nasi urukundo rw'ikinyoma yagera gusa aha wambwawe washeri wambwawe kegera wambwawe nuko azi ko kwageze se nta kundi tujye kwataka ibitetse fata zana ibitetse yo gushaka amafaranga arandi ruzi nta kundi twatujumba twasize se zana ibitiyo harasigayemo zana ibitiyo ewe